kunze cyane yangara uburyo rero twaye imitima ya benshi urumva yo Thomas bari batwaye imitima ya benshi nuko bishakaze urumva ariko n'uyu munsi nubishobora uzaza akazi karimo kararyoha mana brother so uzaze dukore dushaka inde bose however nabo bose baruki bande bose bakore na numwe udakeneye gukora nabandi bakora bakore ntihagira umuntu iriza abandi bagenzi be mu kanwa kubera ishyari urabiriza mu kanwa bashaka iki nuko ra filme ya uzabandikira ubwira ati nimuzayisobanura iyo filme z'abandi urazivugira nkande kutari intumwa yabo why kuki udakuringa down urye duke ureke nabandi barye inda y'ubusambura ikuraye ku bantu bafite utu byarambabaje biri abindi byo kumva nguri ya musore ngo ari kubuza abandi bantu ngo kuzamuka kagira ngo ubwo we yazamukije nyine uko nagiye mbyumva nk'ayo makuru ari murambaza mukanya ubwo ngo ni junior zo nagiranaga nawe mu buzima busanzwe nubwo habaye izo challenges akagenda agira ikinyabupfura gikeya ariko giye udafite ikinyabupfura gike kuri giye ukirirwa unyiriza mukanwa kuri giye nacyo babintwaye ko babinyereka ko ndi popular buri kunyereka ko nguteye ubwoba yo nta mwanya nagira ubwo niba nuwo junior yamvuze abantu ubwo bamuteye ubwoba ndimo nta muntu uvuga umuntu adate nayanga nuko yarateye byarakugoye nabwo kugira ngo winjireyo byarangoye cyane ku buryo nagiye no kwa kayumbaho bakoreraga banga no kunyumva kiri yanga kiri mike kiri de umuntu twavuganye nitwaga Useni super wambwiye ngo tangiriraho ngahuri wanyu kandi guko natangiriraho yangiriye inama icyo gese wajyaga kubareba kugira ngo usabe uburenganzira no nta burenganzira nabasabaga ko babanza kunya dressinga kunyigisha uko bikorwa nge nk'umuntu numvaga ko mfite ururimi nari maze gusobanukirwa mbonye ko isoko ryo mu Rwanda hari byo risaba nagiye kubareba nk'abantu nabonaga ko bafite experience muri ako kazi kuko bari abantu bigaruriye isoko yanga arafite isoko ariko kuba arafite isoko yararifite mu buryo genshoro none aha ngaha kumugaya ko hari byinshi atakoze Thomas ni buri kunyumva hari byinshi utakoze yakabaye nk'umuntu arufite isoko yakabaye yarubataga naje nsanga akora kano kazi ya nk'uko nange bandi baje basanga nkakora nyuma yaho ariko navuga ko bari abagabo baje ariko I remember mise nibuka uko bayanga bari bateye badashaka undi muntu ujya muri kano kazi niko nabo bahungu bambwiraga junior na roki bateye ndumva bashaka kwikina gusa kandi si turimo ntago basobanura filime zirimo isi ngo bazimare kuko izo filime bumva bari kuririra icya kabiri si nizabo ikibazo mfitanye nabo bahungu numva n'andi wacu bafitanye ikibazo nawe bashobora kuba bafite ikibazo cyabo cy'ishyari ndakeka ko ubwo ntago rero ishyari ry'umuntu bavuga ngo ni ikibazo uwabaremanye iryo shyari akaba rifite kugera no kugera ko ashobora kurigaragaza n'andi bakaribona iki kibuga twe tugisaziyemo tuza amashyari na mbere n'abayagizaho bari kuko nonese yanga we ntiyarari hano n'abanyamakuru bajyaga bambaza ngo mfitanye ikibazo ngo nayanga noneva ntago nagirana ikibazo gihe n'umusobanuzi wese icyo mpfa ubwo basobanuzi bagomba kumenya ko n'abagenzi babo bakeneye gukora nka batsubira nyine ko twafatanya n'uwo jama yarazanye nyine na rwe roki ubwo roki nawaza muri game gutyo nyine tu yaje yongera kuri gusuzo dukurikira inzira ikomeze neza cyane ugiye mu cyo cyose byatandukanye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba ningira zo mezere ko mumeze neza cyane nkuko mubizi tugenda tubagezaho ibiganiro byinshi cyane byatandukanye ko kenshi tugenda twibanda hano mu Rwanda mu bastari bagiye batandukanye iyo munsi ndi hagati y'abagabo babiri ariko ntabwo ndi Yesu nyine kwa kondera uburyo nyine ubwo byagenze pike kardinali tujye kugana ibyishyano byo bitandukanye nka nk'umuntu ubona turi hano muri studio y'inyuma ara amafilme agiye atandukanye niho tujye kugana ibyishyano byo bitandukanye nta kindi musabone subscribe like share ndetse na comment yende twa big man kuri kamera iriho Joshua reka dutangire duhera iburyo katangiye twakira pike tugende tuganira nawe ibyishyano byo bitandukanye tutangiye twakira murakoze cyane kuri GB Rwanda harya si GB Rwanda ya murakoze cyane kuri GB Rwanda kutwakira amakuru yanyu ubwo mwebwe amakuru ni meza tumeze neza n'ayo twageze mu bice byanyu musanze muri studio ya ni studio twa Cardinal Studio ni studio y'umunywanyi wanje maze imyaka tufitanye cooperation na partnership mikoranire myiza nyine yanyayo narindi kureba project zabo bafite za Gihanga Entertainment bafite project ya filme twa My Day rero nk'abantu bari kuza mu ruganda rwa cinema kandi natwe tukaba turasiniyesti byari ngombwa konza nkareba uko bimeze ndetse ko atari nabyo binzana hano buri gihe ngenza uko dufite byinshi tuba duhuriyeho usanze bimeze bite rero mbonye barakoze akazi kari fantastic narindi kureba trailer ifite iminota 2 n'amasegonda
47 ariko ubushize nakoze advert ya Katuri akagafite umunota umwe n'amasegonda afi nka 11 ariko mbonye project uko nagenzire bazire fantastic zimeze neza nakibazo ya urebye nikosora muri filme nyarwanda amakuru y'iminsi rero duherukana ubwira kuvuye gufunguza aba DJ sinzi niba batarangiye bakabasubizamo oya nago babashubijemo kubera ko ibazo byabo n'ama nabantu bagendaga babikora bamaze iminsi bari kwigwaho abandi muri bo bari no kurikiranwa n'inkiko urebye nta kibazo gihari ariko aba DJ nabo nyine nago ari abana beza cyane ku buryo batabafunga buri aba DJ nabo ikintu bagomba kumenya nk'ubutumwa n'abahaye bamenye neza ko buri gihangano cyo gifite nyiracyo yego abaje bacuruza ibihangano kandi baziko bagomba kuzabyishyura ko ntago umuntu yafata ingendo nk'uko umuntu abaje hano azagenda abantu bari gukora projet bafite byinshi bari bwishyure bishyura publicity kuri amenyekane bishyura abakinishyira iki umu DJ nayo ngutoragura uje gucuriza ubuntu ntago ari byo yego nuko nyine nk'ababafasha ari igihe umuntu ashobora gufata mu buryo butari bwo ariko none hari igihe nawe usanga ubufite icyaha cyo gucuruza ibintu by'abandi banyirabyo nta n'igihe barabuza kwibonamo ese ikibazo cyari cyabaye iki ni ugucuruza filimi batemerewe ni ugucuruza iki cyatumye bafunga ni imiziki ariko iyo kese se niyo narangiye ahubwo zari indirimbo bari bafite mu buryo butemewe banazicuruza zibyaza umusoro mu buryo butemewe kandi mu buryo bwo kugira abashyigikire ibihangano nyarwanda bisaba ngo n'ucuruza ikintu cy'umuntu ajye abanza abikwemerere kugira ngo amenye nawe azakura inyungu ntabwo ari upfafata ibintu byose ujya gucuruza nuko gusobafashe nawe yatabanje kubamenyesha tukaba dukangurira abanyarwanda bose bafite ibihangano byabo mu gihe bumva ko bikeneye ko bicuruzwa kushaka uburyo batanga amasoko kubabicuruza ariko nabo bahaye amasoko bakabwira babandi babicuruza ati mwabirangura kuri barunaka na barunaka byaba ari uburyo bwiza strategy nziza muri business ni muri ubwo buryo muri iyo minsi rero uhugiye mu biki kuko hari igihe usanga abantu bavuga filimi pike hari uburyo yabaye atasora filimi muri iyo minsi urimo gukora iki muri iyo minsi dufite projet ya Fonda Film Group na PK Studio harimo ndi company yitwa GMC turi kwagura isoko ryo gucuruza filime ndetse n'indirimbo za gospel n'indirimbo za sakila niyo mishinga turimo ntago ari mishinga yoroshye turi no gushaka kugira ngo turebe ko twakwegeranya abasobanuzi icyarimwe bose bakisanga ahantu hamwe ariko abasobanuzi kuba azi nk'abaraperi nabo ni abantu badakunda kuba ahantu hamwe buri umwe ngo abe ari umwami w'injyana ariko bamwe nasanze ari n'ishyari ribatera ko bumva ko badashaka abandi babegera ariko bizakunda nubwo bamwe bumva ko bitazashoboka ariko bizakunda twese nyine tujye ahantu hamwe dukore ahantu hamwe n'abandi bakora ibyabo natwe dukora ibyacu muri Fonda muri make ufitemo abasobanuzi harimo abasobanuzi bangahe urebye muri Fonda kubera ko ari birthplace y'abasobanuzi hafi ya bose burigiye kureba basanga ari abafonda babyemere ntibabyemere bose ni abacu kubera ko ikibazo bagira nyamukuru imirimo dukora ifite corporates ziba ziri attached rero ubwo ibaje bakisanga ahantu hose bari nta corporate n'imwe iri attached ihari bagomba kujya hahandi ziri ubwo nawe navuga ngo n'umunota ngo mfitemo bangahe icyo nzi n'uko bose ariho iwabo bose ni nk'iwabo ni nk'abanyarwanda bari hanze kubabaza ngo ariko ngo iwanyu ni aho baba bari hose baba bazi neza ko bazongera bagataha bakajya iwabo ariko uyu munsi harimo Afikazo muri Fonda Film Group harimo Master P harimo Lee Kabarye harimo Saga harimo VJM harimo harimo Bayakuza harimo ni benshi Kardinali ntagaremo Kardinali ni umufatanyabikorwa ntago wari umusobanuzi we n'umufatanyabikorwa afite imishinga yo gukinisha amafilimi which mean ko n'amafilimi yazarangira nayo akaza agacururizwa muri Fonda nuvuga Fonda ni Fonda Film Group ikabamo na PK Studio y'abasobanuzi ikabamo nayo GMC indirimbo za gospel surumva n'ibindi bigo bifite time bishobora kuzaza bikajoininga kuko twebwe turi open umuntu wese umva ko afite icyo ashobora kugiramo akamaro muri Fonda nk'ahantu turi gushaka isoko rihamye nawe azaza tumuhe umwanya akore n'abafite ibyacuruza nawe azaza avuge ati turashaka kureba politiki by'umucuruzi uko bimeze natwe ducuruza so dushingire ku bitekerezo byacu n'ibyo bashobora kuzana bishya kuko twebwe ntabwo twihagije mu bitekerezo ariko n'ibyo abandi bije ntabwo twabyanga aka kazi kacu no gucuruza ibintu biri intangible materials gasaba abantu ko bahora bahuza ibitekerezo uko buriyo giye kureba usanga ducuruza ibintu nyine biri ni
audio visuals baba ari amajwi n'amashusho ariko ni ibintu dashobora gufata ni bidafatika bidafatika nyine ya ibintu bidafatika rero ubundi kugira ngo bicuruzwe neza bisaba ko ahora ari ibitekerezo byanyu babikora kandi guhuza ibitekerezo ya ni muri ubwo buryo rero so muri fonda numvisha tari muri Loki na Junior hakabaye n'andi makuru avuga ko mutarimo hari uburyo nyine mutarimo kumvikana neza hagati yanyu na Fonda Fonda na Loki na Junior ibyo bintu nabyo byabihari cyangwa nizankuru nta kibazo mfitanye nabo bahungu numva n'andi wacu bafitanye ikibazo nawe bashobora kuba bafite ikibazo cyabo cy'ishyari ndakeka ko ubwo ntago rewe ishyari ry'umuntu bavuga ngo ni ikibazo w'abaremanye iryo shyari akaba rifite kugera no kugera ko ashobora kurigaragaza n'andi bakaribona iki kibuga twe tugisaziyemo tuza amashyari na mbere n'abayagizaho bari kuko noise yanga we ntiyarari hano ehe n'abanyamakuru bajyaga bambaza ngo mfitanye ikibazo ngo na yanga no never ntago nagirana ikibazo gye n'umusobanuzi wese icyo mpfa ubwo basobanuzi bagomba kumenya ko nabagenzi babakeneye gukora nkabo kandi ndumva ikibazo nta nicyo gye mfitanye nabo kuko nta wampamagaye ntahamagaye muri bo ngo ambwire ko dufitanye ikibazo kimwe nuko ndumva nta nuwa kizi cyandegera yego nta nuwo yandegeye ndumva sinzi ikibazo bwa bufite waho waba waragikuye uko nje ntacyo nzi so nyine kutumvikana ya kutumvikana gute kutumvikana nyine tuvuge nkuko usanga ari n'ibyavuzwe ko abo ba DJ bigeze kugira icyo cyo gufungwa ari no babiri batumaga ibyo byose bibaho aba DJ bafunzwe batumye ibibazo bituma hagati ya Junior na Loki kuba byonyine warafunze yo Fonda ntabwo babyishimiye icyo kintu cyane kuba narazanye ikintu gishobora guhuza abasobanuzi bose yego gishobora no kubafasha igihe byabaye bigoranye cyarababaje ni inkuru zivugwa n'ikindi hari website yigeze gushingwa n'uva arizamwe nabo uko ari babiri nabyo bikavuga ko utabyishimiye website yego yitwa ni agasobanuye.net. iki gutyo ukuntu nyine nobo bakoze agasobanuye film.net yego basobanuye bakoze agasobanuye.net karaba irabananiye projet ya Ferinze uko numva ntago gi nabuza kwishimira projet umuntu arimo arakora ko si yange yego iyo ahubwo ivuga ngo gi nakoze indi babayizamo ntago rero navuga ngo giteka ryose nkora project abantu bakayijyamo babishaka batanabishaka ntago bari agahato nimpamvu nkubwiye ngo nabo muri Fonda nibabona ibyiza byaho bazizana rero ntago gi mfitanye n'ibibazo kuko ntabwo ndaganira nabo iyo twavuganye turi muri campaign yo kuraho dukore iyo mishinga y'iterambere abantu rero mbonye bari kugenda nyine hari uburyo abantu bagenda bajyutajyuta badashaka kugeraho bagomba kujya twebwe tuhita dukomeza ntabwo uvuga ngo umuntu niba ashatse guhora agenerwa ashaka guhora ari umwana kandi umaze gukura ubona gukeneye gucuka wakomeza ukamwonsa sibyo ubwo umwana ucutse aba yacutse ku babyeyi abo rero niba bumva ko hari ikibazo bafite icya mbere banze bamenye ngo gena ikibazo mfitanye nabo the first of all icya kabiri kuba hari proje ishobora guhuza abasobanuzi si icyaha icya gatatu kuba hari abasobanuzi bari kuzamuka si icyaha kuko nabo mu myaka itatu bari abana bazamukiye hano kwa Eme Kardinali muri Nuza muri Innovation hano nsanze niho nabo numva bazamukiye kuko nabirwaga bari guhigira make yo kurya ariko twagiye dukora imishinga minini bo bagiye bazamukiramo so kuba rero bo twarakoranye kampuni imwe ari n'abashareholder bakayita bakajya kuba abakozi ntabwo numva ko babazwa nuko bakoze pillars ari abashareholder batunganya imigabane bakirukanka bakayijugunya iyo haba ari ikibazo bari kuza ngo tugafata pillars ikazamuka ariko kubera ko ari kampuni twari dufatanyije kandi nabonaga abanyira badashaka kuza ngo tuyikore ntabwo byari kumbuza gushaka abandi bashareholders dushobora gufatikanya tugatera imbere tugafata n'andi basobanuzi babishaka bakazamuka kuko numva nta uvuga ko afite ikibazo akifitanye na pike yego hari uwakubwiye ko afitanye na pike se ni inkuru nyine zo ziramanze ya inkuru zo ziravugwa n'umuntu utaranavuka baramuvuga narinze ndako hari uwakubwiye ngo afitanye ikibazo nanjye pike person no Habaye gifitanye nanjye ubwo yaba gifitewe ku giti cye ko sinjya nkunda kugira nanone ibibazo gye ya iminsi yose mujya munyumva muri entertainment ntago nje nkunda kugira n'abantu ibibazo nicyo kintu cy'ambere nirinda numva nta munsi n'umwe uranyumva n'ikibazo n'umuntu kuri entertainment kubera ko na entertainment uretse nka ukunda no kumbona abantu benshi ndana bakwepa burya nawe urabizi no kureba tuzabona n'ibitwara igihe kinini haba harimo iminsi so rero nta kibazo mfitanye nabo ariko bo nabagifite ntagomba buza kukigira
barabagifitanye nabo ubwabo ku giti cyabo yego kubwo ni ikibazo kirimo idindiza ry'iterambere nikumira ry'abandi bantu bazamuka mu kazi uko ndi ko byumva kiro ntaga ari bazo byanjye kukuretse nabo bashya bari kuza hazaza n'abandi nabandi uko nabo bazanapfa akazi gakomeze nange mpfe so akazi gakomeza gakorwe nabandi uko natwe tugakora na gatwe banyirako nange nakajemo gutyo nabandi bazakazamo uretse kuba nabyumva ese bazo bafite yakumva ari nk'ibazo by'ishyari uko ndi ko byumva niba bumva ngo bakoze website bikambabaza ntago yambabaza ahubwo nashimishwa nuko batera imbere kuko niba barayikoze akafite inyungu byaba ari byiza ku website yaba ari soko n'abandi twese twacururizaho ariko niba barayikoze bakaba batarigeze banyaproachinga sinzi uburyo bavuga ngo gena bagiriye n'ababaye kandi ntaraganira nabo no fonda nikije gukemura urambwiye ngo ntago byari ngombwa ko umu DJ yabaho abenda abantu yishyurwa agakorera umuntu filime nako umusobanuzi agakorera umuntu filime akavuga ati nacyo za filime ni 50% nikije gukemura none uko buryo umuntu usobanura filime ejo bundi nkuko abandi bose tubabona mu modoka amazu hanyuma imyaka itatu tuboneka ari umwuga nawo watunga umuntu kandi akabameze neza cyane cyane urebye fondi ikintu igiye gukemura nubwo yaje ikaza mu gihe kigoranye cya lockdown ni kampuni yashinzwe ariko ishingwa n'igihugu gisa nkaho gifite ibibazo muri bya coronavirus ni kampuni twafunguye tukimara kubona za registrations ya nyuma y'igihe gito like hariyo byari by'umweru bimwe cyari cy'umweru kimwe kita tujye mu lockdown yeah one week so rero n'uyu munsi turacyari gusuraguringa twubaka structure y'uburyo igomba gukora isha ikigomba gukemura ibibazo by'uko abasobanuzi bose bagomba kujya ahantu hamwe tukazatwigira innovation y'akazi dukora icyarimwe that's the first thing ikabayo ari license provider tufite ama agreements tugiye gushingira kugira ngo dukore haveho cya kintu cy'urwitwazo cyahoragaho bavuga ngo abasobanuzi bakore ibiteme n'amategeko so tugomba ku approaching a government tukayereka ibyo dushoboye gukora natwe tukajya mu mirimo nk'indi kuko abasobanuzi natwe turabahanze nk'abandi so uko umuhanzi ajya muri studio agakora indirimbo y'iminoti n'agashyiramo instruments agakora niko umusobanuzi najya muri studio agafata amajwi ye mu gihe cy'amasaha abiri hari n'uyarenza anakora cyane kuvuniga kurenza n'umuhanzi ibyo rero bikabangama cyane iyo abantu bacuruza ibintu bye batumva ko badashobora kubyishyura ubwo ibyo niyo kintu cyanyamukuru dushaka kugira ngo turebe ngo umusobanuzi uri gukora ibintu yabaho gute yatungwa gute n'akazi akora niba nkubwiye ngo umusobanuzi wese uzajye abasha gusobanukirwa ko twebwe ntago dushyira abantu muri fonda kumbaraga oya no kuganira nabo abo tutaraganiriza nuko tutarabona umwanya wo kubaganiriza ko twebwe nta kibazo dufite cyo vanga igihe oya igihe cyonyine kirahari kihagije cyo kuba igihe cyose umuntu uzabishakira kuza gukorana natwe azaza tukaganira utabishaka ntago ari agahato ariko uzabona ibyiza by'ibyo turi gukora ibyo turi kugeraho nzi neza ko azaza yego mbere yuko nimukira gato kuri cardinale reka mbanze nkubaze navuga kuri generation imwe na yanga ejo bundi twagiye kubona yigaruriye imana twese byaradutunguye icyambere wabwira uburyo wabyakiriye no ntago ndi generation na yanga utaza kunshyira mu generation imwe nawe yanga naje nsanga akora kano kazi ya nkuko nanjye abandi baje basanga nkakora nyuma yaho ariko navuga ko bari abagabo baje ariko I remember mise nibuka uko bayanga bari bateye badashaka undi muntu ujya muri kano kazi niko nabo bahungu bambwiraga junior rock bateye ndumva bashaka kwikina gusa kandi si turimo ha ntago basobanura filime zirimo isi ngo bazimare yego kuko izo filime bumva bari kuririra icyakabiri si nizabo simba ko bafite uburenganzira ibyo bita monopoly of them kuri izo movies tari izabo icyo ni icya mbere kumva ngo umuntu nakakoze filime umuntu akarira ngo ni filime ye icyo ni bigaragaza ubunyamwuga buke kwanza kuko filime si yawe bayikina ntibagutugishije inama nturi muri script nturi executive producer ntuzi n'uko banyira bayikinnye kubera ko bayishyize kuri public domain ngo uyibone nawe ubugire icyo wongeramo cyangwa ntunacyongeremo ishaka nawe ifata ukwiri kuko umva ko ari cyo ngiye mugiye gusakuza kandi iyo filime wese wari wese afite uburenganzira kuri yo cye kimwe nk'undi nk'uko nawe ubufite kubera ko iri kuri public domain
kandi nabyo bikaba bishingira ku mategeko yeneswa agaragaza ko ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere n'abantu turi ku mwanya wa 24 ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere ku isi tufite uburenganzira bwo kugira ngo twigishwe byinshi ku mbuga nkoranyambaga mpamvu nizo link tuzibona n'ibyo bikoresho byose tukabigira access ntihagire na nyirabyo uza kuri claiming no reclaims nkibaza uburyo umuntu washaye amafaranga arenga miliyari atagira reclaims ahubwo umuntu ushyizamo amajwi mu kintu kitari iki akabazwa nuko mugenzi we yashyize amajwi nka cyo urumva n'ubunyamwuga that is law and professional n'ubunyamwuga buke na yanga nuko arateye byarakugoye nabwo kugira ngo winjire byarangoye cyane kuburyo nagiye no kwa kayumba bakoreraga banga no kunyumva kiri yanga kiri mike kiri de umuntu twavuganye nitwaga Hussein super wambwiye ngo tangiriraho ngahuri wanyu kandi guko natangiriraho yangiriye inama icyo gese wajyaga kubareba kugira ngo usabe uburenganzira no nta burenganzira nabasabaga ko babanza kunya dressinga kunyigisha uko bikorwa nge nk'umuntu numvaga ko mfite ururimi nari maze gusobanukirwa mbonye ko isoko ryo mu Rwanda hari byo risaba nagiye kubareba nk'abantu nabonaga ko bafite experience muri ako kazi kuko bari abantu bigaruriye isoko yanga arafite isoko ariko kuba arafite isoko yararifite mu buryo genshoro none aha ngaha kumugaya ko hari byinshi atakoze Thomas ni buri kunyumva hari byinshi utakoze yakabaye nk'umuntu arufite isoko yakabaye yarubatse structure y'isoko so nta structure yubatse nange yovaho ngo bari kundwanya nuko nshaka kubaka structure iyo structure iyo yuzuye nta muntu kamara ubukiri muri aho kazi buri wese afite uburenganzira kuri aho kazi nk'abandi none se structure washaka ko yubaka ni iyihe cyambere cyo agasobanuye karakunzwe nyine kubyo nuwazaga wese yatangiye kadapfa ikintu kugira popularity ni ikintu kubakirwa imisingi n'ibintu bibiri bitandukanye kuba ikintu cyamenyekana kugero kinini ariko se nubwo kakunzwe ubundi kakunzwe gutuzi intambara twagize nyuma yuko we akaretse none se we yakaretse gute ka gukundwa ikintu ariko kigakundwa bagifata nk'ikintu kingegera byo niki bimaze iki gukundwa ikintu abantu bakagifata gikunzwe kuko nabantu bari muri same class mu kiciro kimwe cyuko abantu bafata nk'abantu bari ibyo bintu ari ingegera kandi icyo kintu gituze nabandi ku isi n'abantu byo gucyabatunga icyo nicyo mugayira naho ubundi byo yakoze byo nta kimwe kindi mugayira yakoze akazi nanjye ndaza nkajyamo so nta cyaha kirimo ariko uyu munsi twakabye tugeze no munsi buri musobanuzi wese uza mu Rwanda abanza kugaragaza qualifications z'ibyo aje gusobanura ariko uyu munsi nta n'umwe uza abikore gutyo niyo mpamvu umva nabandi banabirimo batifuza ko nabandi babizamo ariko abantu batanabijemo ngurebe how people they competite how could you know the real competitor abantu bataje ngo babihanganiremo wamenya nyirabyo arinde uyu munsi nyirabyo yaragiye kugaragara turumvikana neza nundi wese ubishaka agaragare nundi wese ubishaka agaragare nitugira aba translators benshi bamaze kugera over 50 dusabe leta natwe dufashe bakore professional dubbing ariko se abantu babiri bakora dubbing gute kare bashaka kubera mu kibuga bonyine kandi ko atarovuga ngo icyo kibuga bashatse kukibamo kubera kare icyabo nuko twe tumaze imisi ducecetse tudakora twarabaretse ariko nubwo twabaretse twebwe twubatse amateka yacu ku mucanga w'ibihe ndirango icyo kintu uri kucyumva neza igihe cyose tugarukiye dusanga duhari ariko harimo bamwe bafite ubwo bakumva ko uno munsi baramutse baga bagiyeho gato cyangwa bakagira baza kuba challenging ejo byarangira batagikora n'eso cyo cyeka ariko cyabiteye urasobanuye ahugize popularity uranakoze neza pe ariko washize imyaka ibiri uragiye mu kugaruka umva nyine nange ari abantu benshi mu mutwe byahita bimugora kubyumva ko ngiye kugaruka mu kibuga urumva amakosa atari nka yanyu n'umwateye no gusobanura ukagenda ntago ari ikibazo kubera ko mwari mufite andi babasobanuriraga kandi nge nta nubwo nigeze ngenda none ndi mu kushaka igisubizo aho byaturuka kuko nabonaga ibintu turi gukora bidafite umurongo niba ukora ibintu ubona bidafite umurongo rimwe na rimwe ushaka ibisubizo bizaturuka ibisubizo rano bizaturuka tumaze igihe natwe turi kubaka izindi nzego dushobora kuzisangamo niba ari inzego za leta zifite byinshi zicuruza harimo bike muri byo bishobora kuzaturuka iwacu mu bicuruzwa turumvikana neza so rero niba twararebaga kugira ngo dushaka ahantu ikibazo kiri cyuko niba dusobanura mu buryo dukoramo dukeneye no kongera uko isi turimo igenda ku muvuduko ntabwo twahora turi ku kigero kimwe cyo gusobanura ngo hari havuga umuntu umwe kandi filime iba yavuzemo abantu barenga ijana kandi turi mu gihugu gifite ibura ry'akazi kuri uyu munsi dukeneye ko ako kazi kacu nk'umwuga ugomba no gukora n'abandi bantu benshi
natwe no tukazicara tuvuga ngo nk'urubyiruko cyangwa abantu bakoze ibintu uyu munsi tugejeje ko filimi imwe ishobora kudabinga abantu 50 bagashyira amajwi kandi bose bagahembwa habari busoke filimi 10 ugasanga twahaye abantu 500 akazi kugira ngo wabyumvise za filimi aho zagucuruzwa ku masoko ugasanga zahaye aba DJ 1800 akazi cyo gihe tusaba hari umuganda natwe twatanze muri leta kuko leta nije nawe so twakizeho umuyobozi mukuru n'umurongo mukuru na ministeri n'izindi nzego ariko ntago twabishyize hariya ngo biza bimenye na ibyo bigo byose ndetse na presidence bamenye ndetse n'ibibazo durana byo kuri tere twe tutabiberetse tutanabafashije kubikemura niba ro hari abandi bari gutanga umuganda wabo mu gukemura ibibazo by'igihugu natwe tugomba gutanga umuganda wacu mu gukemura ibibazo by'igihugu ku bantu bafite ubumenyi ariko batazi icyo babukoresha cyane cyane nk'indimi mu bihugu byateye imbere kumenya indimi ni ibintu biri simple na n'umuntu ubunabyitaye mu bihugu nk'ibi bikenye kumenya indimi ni wo mwuga so rero niba ari wo mwuga tugomba twese kuwukoresha ntawe ugomba kumva ko wari ufite uburenganzira bwo gukoresha mukeyazi hanandi bazi n'ururimi rwinshi kumurusha abacecetse so ndumva ari icyo ngicyo hari so akabazo naye nakojeho gatoya tugana no kuri kardinale yanganye muraziranye wakire gute kumva yeguriye imana mani shimwe iki kubwa byakire gute kuko ari na byinshi wenda mwari muzeranyeho akenshi mwakundaga kubona ya burebye yanga na kibazo nagiranaga nawe mu buzima busanzwe nubwo haba hezo challenges akagenda agira iki mpfura gikeya ariko giye udafite inye buke mpfura gike kuri giye ukakirirwa unyiriza mu kanwa kuri giye nacyo babintwaye ko babinyereka ko ndi popular biburi kunyereka ko nguteye ubwoba yo nta mwanya nagira ubwo niba nuwo junior yamvuze abantu ubwo bamuteye ubwoba ndimo nta muntu uvuga umuntu adatinya ko gena mwanya nagira kuvuga mvuga junior ko tari filime ndi gusobanura ndamuna muvuga mushaka iki so yanga kwiyegurira imana kwe nabimushimira kobera ko twese n'umuntu turabi imana nikubyumva neza niba arabonye ko ari amakosa yakoraga akaba arabonye ko agomba kugandukira ubiteka ubwo n'ubuzima bwe ni byiza nta na kimwe nabigayaho nta na comments nyinshi mfite nayivuga ariko navuga ko yaba ari umurongo mwiza biramuza atari bya bindi by'isi nyine umuntu yegurira imana no munsi kubera kavuga ngo mu rusengero rusengere ndahara kazavamo akegurira imana nyine ihaya imana akihuka nyine akaba nzakagendana nyine agakiza akagendana ntavuge ngo nabikoraga ngo kuko ngo hari abanyemereye umugati ngo cyako nagira popularity ngo zashinga urusengero mushaka amafaranga iko no gushaka indonke mu bintu by'intuza ntaga aribyo ariko niba yegurira imana koko Thomas rwose uwiteka azakomeza kurinde nicyo namwifuriza ntuzongere gukora ibyaha ariko nk'umwana w'umuntu nyine ngo ni ntungane ngo bwira 10 karindwi karindwi ni kenshi nyine karindwi ntuzakarenze tu yego so reka banze ngane gato na kardinali ubwo ndaza nta kibazo rwose muvuga niho gatoya ntari bi nangire kame ndebe twanarebaga hano ibindi turashaka kugenda tuganira icyo gihe umbwiye ko ari uburyo junior mwari munziranye jagenze gute nyine yabambwiye ko yagusanze akamagene yeah atsanze akamagene turi mu namanya ne nabandi badije iki gihe turi gushaka ukuntu nyine twakoshyera ngo kugira ngo twongere products filme ku isoko batubira nyine ko twafatanya no jama yaraza nyine na rwero ki ubwo ro kino waza muri game gutyo nyine tu yaje yongera kuri fikaso twari dufite nundi mjama bita savimbe ari bakonye cyakunda kwita muri umuntu wa ki bo ntaraza turafatanya kuko ro yaje muri crew ya innovation ameze nk'ufite imbaraga kurusha abandi byose bituma akora cyane arakundwa rero ko n'umuntu bishinzwe kandi dufite umwihariko twitwashakiraga abasobanuzi filime ngiye n'umusore bitari junior mu gatsata twicyo dukora ubundi no mu buzima busanzwe abenshi mu basobanuzi tubashakira filime tujya kuri internet tugiga filime tukabona kizakundwa tukayikora tukareba umusobanuzi tubona ubishoboye tukayemo akayisobanura nyine tu ngo rero muri filime twagiye dushakira ruka kenshi zagiye zituma akundwa andi mu filime ya mbere akoze kigera muri innovation ni filime yitwa umugeni w'ikinyejana y'inyakorea nawe yarakunzwe ahita akora last ship ya korezinari wacu akora za Vikings yakujya gukora filime nyinshi cyane zagiye zimuhindurira amateka none umukire wafunze filime atangira kubona ikibuga twatangiye kucyo kipa we yarazi ko yafunze filime atangira kugira ubwoba nirwo yanaje no kudusa kutugana ndibuka tujye duhurira mu mujyi mu gikararambwa ati se twabigenza gute namwe mugafunga filime ntizongere gusohoka
mpaka ngeze nange ku cyifuzo cyanjye yarambwiye ati reka ntago byakunda ko dufunga filme kuko twebwe nizo zidutunze ngo ukomeze planning ibyawe nako kudukomeze twirwaneho ngo nuko rero nyine rero kimpamvu yavuze ngo yanyuze mu biganza nuko yanyuze muri iyo crew nari ndimo nimeze nk'umuntu ihagarariye niyo mpamvu yabyise koro kyanyuze mu biganza byanjye kugeza ubu ngo tuvugana ariko nubwo umva ko yanyuze muri iyo crew twakoze yagaragaje ubushobozi butandukanye n'ubwo abandi twari dufite abandi nabo barakoraga ariko iyo umuntu ufite passion muri bino bintu kabisa yagaragaje gukora cyane kurenza abandi ubu nibyo bimugeje anga ari kugeza uyu munsi nyito akakanya umbwiye ko uwo mufatanye ikorwa wa fonda Rocky umumeranya gute nyine nk'umwe mu bantu 80% ndaguciye mu maboko ari buryo agiye umufashamo ya Rocky kugeza ubu ngubu tubanye neza nubwo wenda atari muri company mfitanye imikoranire nayo ariko dufitanye imikoranire nk'ubu ni projet ya gihanga arimo ndategura ya My Day iyi filime ndi gutegura muri kuko ni filime zagiye ifite ibice nka kora kwa za Fast and Furious zigeze zimeze tu muri gatatu agomba kuza ikina mu ruka za barimo anavunagura bimwe byiwe nyine tuyimanukira kuko umuntu turi inshuti mu buzima busanzwe niyo bitari bya muri project turavugana umunsi kundi nacyo bitwaye ariko iyo tuje mu kazi bunyine muri iminsi tumeze nkaho tutari muri ntuza muri crew imwe ariko warizwa mu yindi company nange ndi kubarizwa mu yindi ariko off y'ibyo ufite bwo ntago bwabuze tubora cyakomeje niko gusoza kugira ngo nge no kuri pike dusoze gihanga ifilimi imeze ite yateguye gute izasohoka ryari tuzayibona gute ya ubundi nguko soyo gatoya gihanga ntago ari filime gihanga ni izina rya company ubwo rero gutegura iyo filime filime yitwa My Day filme yitwa My Day ni filme yanjye nyirubwite ariko dufite crew team y'abantu board nyine tuyagihanga iri kumfasha gutegura iyo filme y'abantu batanu harimo script writer harimo director harimo abashinzwe casting abashinzwe fashion design ibintu byose nyine tumve ngo ni filme ifite team y'abantu batanu kandi nzi neza ko afite ubushobozi burenze bwo gutegura ikintu bari gutegura igiye kuza ku isoko no bamaze iminsi yacicikana aga trailer kayo nyine kuri YouTube channel kagaragaza incamake rero ni filme izaba irimo buhanga kuko irimo action irimo fiction irimo gushimuta abantu human trafficking ibintu byo gucuruza imico y'imibiri y'abantu ni filme nizera ko byanze bikunze igiye kuza kugaragaza itandukaniro rya sinema nyarwanda na theater irwaga bashinja abanyarwanda tu urebye niyo mpamvu nyamukuru igiye gutuma nanjye nyizana ku isoko kugeza ubu tugizajyanze ryashya bo kugeza ubu tuvuga na shoot twara tumaze gushootinga ku kigero cya 70% dusigaje shoot ebyiri za filme ibindi bya mbere twatangiye mu kwa 9 mu kwa 10 mu kuno kwezi kwa 9 kwite mu kwa 9 kwitariki 15 tuzashootinga finale itirangira ubu byanze bikunze ko dukeneye kuzashyiramo ama sound ajyanye n'igihe aho tugeze twe ntago tuzakoresha ama sound dufatira kuri tele tuzongera dusubire muri studio turi kodinge dusubiremo ibintu bijyanye na sound track yose izabigize filme nta kintu na kimwe cyandi tuzakuramo byose tuzabyicurangira buri kimwe kizaba kiri muri filme azaba ari cyacu OG Made in Rwanda bivuze ngo tuzongera dufate nk'ukundi kwezi ko kubitegura byanze bikunze mu kwa 9 nko ku itariki 15 mu kwa 10 ku itariki 15 umuzigo za waragize hanze ya icyo gihe zasohoka yo zayigurisha bisanzwe cyangwa ni YouTube channel aha iyi filme target ifite ntago ari YouTube channel gusa nayijemo byaba arakarusho ariko ni filme nge nteganya gucuruza ku rwego rutandukanye na zino filme twazicuruzagaho filme ya mbere impamvu ni no kuya terms ndende no kugira ngo ndebe ko naza isohora igihe cy'amasare cyarafunguye muri sinema ku buri urebye filme zijyanye n'igihe zicuruza cyane muri sare kurusha uko zicuruza kuri YouTube. Rero numva ronge ntagitsinzwe amasari ya masinema mu Rwanda akomeye no hanze y'u Rwanda ni filime zasohoka ariko ikabanza gucuruzwa mu masari mbere y'uko ijya kuri YouTube channel rero. N'ama televiziyo ya Minia yayigura ariko ikagiyerekana itemeye kuyicuruza mu bundi buryo n'iyo gahunda ngiye mfite kugeza ubu tuvugana. So kandi reka mushimire reka nkomezanye na Pic. Wakoze cyane nanyi ndagushimira. Pic turi kugenda dusatira umusozo filime zawusobanuye tuzitegure hanze ryari no guhera kuwa gatatu zirahari disk bana wese rano mu gihugu azaba zifite yes ese ufite n'aba DJ baba muri fonda iyo aba DJ barahari benshi cyane buri munsi baza gufata ama byangombwa baza tukaganira tugakorabora dufite good collaboration nabo tuba turi no kubaganiriza tubakangurira nyine ko ibihangano by'abandi bakoresha bagomba kubyishyura kuko mbere hari uburyo hajyaga habamo uruhererekanye rw'ibintu hari cooperative yitwaga USPC United Service Promotion yasaga nk'aho ihurije hamwe ibyo bintu byose ariko hagiye kugenda havuka ibintu by'amanyanga which is
banyirabyo nibo babizi n'undi muntu basa nk'abakoreye amanyanga ariko nange barayankoreye Festus munyurwa wowe nagiye gutangira ikirego urumva nagiye gutangira ikirego cy'uburyo ugenda bitira ku contract ngo mfitanye nawe kandi iyo contract uzi neza ko twamaze kwagarika ibyo ni byitwa ama nubuteka mutwe ya nubuteka mutwe bushingiye ku masezerano yarangiye ya umuntu abaranire kubahiriza ya kureka mbende cyane bindi nzazana nuza profs mu yindi mensi ya twakomeje ubwo nk'umu DJ tari muri fonda ntago azacuruza filme zawe cyangwa kugira ngo umu DJ akugane byemerwe bisaba iki kuko ni hano hanze ari ikibazo cyane usanga umu DJ cyaba DJ kuri kiko no aba DJ turacyaganira nabo ba DJ rega nabo ntago boroshye buriya bizaba byiza kuko leta ari umubyeyi wa rubanda twese hamwe kuko leta yatangiye kubona neza ko ibintu by'ubuhanzi kitwa ko ari ubuhanzi cyari cyose kigomba kugira agaciro hariye kizagira n'aba DJ nk'abacuruzi nabo leta ibegere cyangwa abegere leta bayireka nk'imbogamizi bafite hanyuma badushakire itorero rishobora guhuza aba DJ n'abasobanuzi ariko aba DJ numva bagenda ukwabo kuko aba DJ twe tuba tubarusha ntuza twe tubarusha imvune bo bagira imvune yo kwirirwa bacuruza gusa kugira ngo umudije kugane n'ubwo ntago ura setting amafaranga hari igihe numvaga ngo bitatu cya tanu bingahe we ntago ibyo ni byagiye bivugwa n'abo bana twe tuba dufite settings zacu z'ibiciro tugomba gukoranamo ariko ibyo biba biri mu mabanga y'akazi doza ibyo nizo bari private matters kubera ko dufite uburyo tuzabishyira on public yego ariko nayo bijya public bikajya kuri abari n'ubundi usanzwe babireba kuko serivisi utanga zitandukanye n'izama transport usanga zigenerwa ibiciro n'ibigo n'ikigo cy'igihugu nkarura nijye n'ibi biciro twebwe rero serivisi zacu z'ibiciro biracyagenwa bitewe n'ubwumvikane kenshi ko tukina reba uburyo tugomba gutandukanya ibyo dukora n'ibyo tudakora urumva turacyafite akazi kenshi so pick tugarutse mu buzima busanzwe bwa filime filime wigeze gusobanura ikakugora na filime yaguhaye izina pick abantu bose bakavuga ati pick za filime ebyiri Filime ubundi urebye jyewe nabona yanzamuye cyane ni filime yitwa Nikita filime yitwa Nikita ahantu hose nasangaga abantu bose bayizi hanyuma filime yindi nanone abantu bakunze nitwa Spartacus ariko nk'izo filime zagiye zicika kubera uburyo zari zimeze zari zifitemo strong sexual content hanyuma hakaba n'izindi nka za The Events urebye filime zose nakoze mbere mu gihe kinakoraga za visitors zose zaranzamuye ariko na za bunches amaseri nka bunch nayo yagiye anzamura ariko nabyo wajya kureba ntago ruvuga ngo ni filime zanzamuye cyane nazamuye nuko nayo mfite imikorere itandukanye n'iyari isanzwe hari ko mu gihe cya Yanga filime zari zihari zabaga zirimo utuntu tw'utwanda ku makaseti banagura urumva byari ikibazo rero giye nk'umuntu nazanye innovation kugira ngo filime zijye kuri side so abantu benshi nubwo bizeraga ko izo filime zisobanuye ariko nyuma bakumva arimo usobanuye zenda babaga badakunze nago nabivuga ngo bari bankunze cyane Yanga uburyo rero twaye imitima ya benshi urumva ya Thomas bari batwaye imitima ya benshi nuko bishakaze urumva ariko n'uyu munsi nubishobora uzaza akazi karimo kararyoha mwana brother so uzaze dukore dushaka amafaranga ntagara yanjye n'abanyarwanda ntago nakumira umuntu ari wese please niba mvuga ifite igihaha rwose filime zirahari nyinshi ngwino dukore it's okay the why doesn't matter nta na kimwe it doesn't matter for me for anybody to come to work in this industry ko je ntacyo bintwaye ku industry ntagari yange ntanubwo ari indagano yange nta wayindaze nyirimo nk'umugenzi uzanirwa gukora ibintu nkashura mu bindi nkabaho huko maze nubundi giye ntari kubikora ariko nkaba mari ya ni muri ubwo buryo rero so wari wese wabishaka mva kabishoboye yakomeza gakora nta hamurata n'amashimwe wari wese Yanga inde Master Jake inde boss however nabo bose baroki bande bose bakoreye na numwe udakeneye gukora nabandi bakora bakoreye ntihagire umuntu uriza abandi bagenzi be mu kanwa kubera ishyari urabiriza mu kanwa ubashaka iki nukora filime yawe uzabandikira ubwire ati ntimuzayisobanura iyo filime z'abandi urazivugira nkande kutari intumwa yabo why kuki udakuringa down urye duke ureke nabandi barye inda y'ubusambura ikurahe ku bantu bafite utu byarambabaje biriya byo kumva ngo uriya musore ngo ari kubuza abandi bantu ngo kuzamuka kagira ngo ubwo we yazamuje nyine uko nagiye mbyumva nk'ayo makuru ari murambaza mukanya ubwo ngo ni junior habaye ikibazo cyo kuba ngo bakoze filime ngo yakoze season 1 ngo bakoreye akabiri umva ibyo ni ibintu biri ya profession ese season ya mbere ko atayikinye ni akara kabatarayikinye bajwe n'iki kandi bahisobanuye nawe ntayisobanura uko ashaka si ibintu byoroshyera yewe nasobanura uko yagira abakiriya be uko wayisobanuye wese afite abakiriya be kiza ni uko wayisobanuye si n'umukozi wanjye nta nubwo ari umupatina wanjye si umufatanyabikorwa wanjye sinamuzi
ariko ari wese nubwo ntanamuzi emeye ubundi yakoze ndi ya filime na Remy uwa mu ndatabigwe numva no muri cooperative ndatabigwe ndatabigwe eh nawe nago mu gikora nakora muri United akorera hamwe na junior muri company biratangaje icyo kintu reka tugisimbuka ibaze abantu bakorera muri company imwe bagapfa filime so nako muri cooperative imwe United Swiss Promotion apo ibyo tubiveho biri am professional ya guys iki gishya bundi mbacike mba ndi kwirukaje interviews mba ndi kwirukana amanya mafi reka dusaze tukara ku musozo yes ubu ari ubuhanga wazanye wari ubukomoje ho gatoya bwo kuba filime yawe ari uburyo mbere wasangaza mutumwe twudushaza monaga hanagura bikagenda iki bura buhanga bwagenze gute uburyo winjiye mu kibuga nyine byari bitandukanye uravuze ntago wari ukunzwe ari uburyo twari ukunzwe mu cyane ari kuzana amashusho nyine atandukanye na yarariho tuzi uko filime ijya ku makasete urwa tinoreka yishyire kuri CD no jewe nize amashusho nize ibintu byo gukora filime nubwo atari byo ndi gukora ariko nibyo nize no mu minsi zamuraza gusanga ari byo nibereyemo cyane kimwe nuko hano usanze ntago naje kureba filime isobanuye no naje kureba innovation iri muri filime za nyarwanda sibyo yagihanga nandi kukubwira so rero nabantu bose bakora filime nyarwanda buri munsi mba ndi kumwe nabo nta munsi rimwe mba nari kumwe nabo abashoboka tuba turi kumwe uko jewe ikintu nize gukora sinema rero hantu hose ari sinema niho wankubitira umusumari mu mutwe filime zisobanuye nazijemo nk'umuntu ushaka capital kubaho uko nabonaga ko arizo ziri gucuruza n'uyu munsi nzirimo kuko arizo zicuruza ariko inyarwanda nazo ntituzikorereza nazo ziracuruza nizisobanuye nazo zizucuruzwa mu bindi bihugu urumva ko akazi ko gusobanura nikaza hagati mu cyongereza tucuze mu bwongereza tuzishyira mu giswere tucuze baswahili nibikunda tugagira nabaziringara banyirazo tuzabaka ownership yo kugira ngo twe tubashe kuzikora ibyo bitari production tuzikorera production tuzicuruze no mwiringara so nuvuga akazi ka filime tugiye ukagira kanini n'uyu munsi nzanyira indi korana buhanga abantu benshi batazi mpamvu bona bo bakiri kurindagira twe tuje mu kazi katavuga ngo nako gukorera umunyamerika n'umunyarwanda tumukorere yego ya nibwo buryo rero abanyarwanda mwese mufite filime mu minsi mike cyane tugiye gutangira kuzashyira mu ndimi zituma muzicuruza ahantu hose mugo duturanye mu ndimi abantu bumva turacyari guhayaringa abantu bazi zo ndimi natwe ariko dukeneye ko leta dufasha nyine kugira ngo turebe ko twabasha kugera kuri materiel zikenewe dufite ibura ry'ibikoresho bihagije ya abanyakubaho abayobozi muri kubyumva kugira ngo industry zamuke n'imishoro y'amafaranga kugira ngo ikorwe mwige ko natwe dukeneye kureba amafaranga kugira ngo nabyo bindi mwakoze bicuruzwe bona amafaranga murakoze cyane turabashimiye ngiye no gutumwa abakunzi bawe abantu abakunzi banje eh nabandi bantu nyine ba ni iki bibagiye kwitega abakunzi ba filime zisobanuye iki bagiye kwitega kuri Fonda ikintu bari butse kubona kuri Fonda Film Group Peak Studio na UGMC bagiye kubona impinduka ku kazi twari dusanzwe dukora ikintu cya mbere bagiye kubona ibintu byinshi bari bureye bakishima ikindi kintu cya kabiri bagiye kubona ntago bazabona iby'amahanga gusa na filime nyarwanda uzaya zishaka kuzibona twazi isobanuye azajya zibona kuko twaje gusanga amajwi yacu nayo yagurisha nayo bwara marketing rero filime nkiyi yagihanga niyo gutangaza ejo bundi uzayibona iri mu Kinyarwanda pike nayo isobanuye kubera ko banyiraho tuzavugana bagira icyo bitsa original version bamenangiye nsobanura bamenye ubwo burenganzira kugira ndi umuntu nayo nzanye isangana nzamwishyuza naho basigarane original version yabo yo kugira ngo bayikoreshe mu buryo bwa screening cyangwa iyo yanjye nanakoze nishaka mbahe right kuri za vocals bashyire no kuri YouTube yabo so that's all rero n'abanyarwanda mubishaka mushobora kutwegera turahari tukabiganiraho byose uburyo dushobora guhuza ntago burya gucuruza ngo umuntu acuruza amashusho y'umuntu ugaragara nka muniru cyangwa undi cyangwa abashafi hari gihe usanga n'ijwi ryanjye muri iyo kintu cya muniru rikenewemo kuko mfite abakiriya barishaka sibyo tugahuza akazi tugatera imbere ugurebye tuzanye new ideas new innovation to develop this industries so it's supposed to be more developed kubera ko in industry ku isi tunza abantu benshi cyane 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 nk'aba vocalist n'abantu aba translators abantu bakora dubbing n'abantu ku isi binjiza amafaranga menshi natwe rero mu Rwanda iyi mirimo yo gukora ibintu biri intangible igomba kuduteza imbere byange bikunde leta ariko zabidufashemo ikeke kumushimire kandi crash nyine nta kindi nakubwira tanga platform zawe
abantu benshi usanga niyo tumaze gukorana ikiganiro bavuga pika twari twaramuze pika bahehe iki umuntu ushaka kubona yakubona gute umuntu ushaka kumbona yambona kuri Fonda TV kubera ko muri iminsi ngiye gutangira ibintu bitwaye ibinyamateka kandi Fonda TV ni project igiye kuzaba nini ko Fonda izagira Fonda TV igire Fonda Film Group kubera ko isanzwe yari Fonda Film Group ariko ushatse kumbona muri iminsi ndaba mboneka kuri Fonda TV ngiye gukora makuru live sikuye ko nshaka naje gusanga mfite ubumenyi bwinshi nashaka kuzabana nka bwa ndavuga ngo ni igicucu ruganzo nago yari igicucu nuko arafite ubumenyi bwinshi ubwo ariza gapfa busize ntagara ubwenge bwinshi ndusha abantu ubwo nubumenyi numva ko namfite ndabushobora kugirira societe akamaro naho ubwenge bwo buri mwese arabuvukana aranabugira umwana uvutse nta muntu umubwira hibere rya nyina riri arahibwiriza sibyo rero abafite ubwenge ariko ubumenyi hari uburyo tuburutana ariko bitavuga ngo niba hari ubwo ufite urabukoresha wirata kubandi ubwo bukoresha ubu habandi kuko hari igihe usanga witwa ko ubumenyi ufite nkanjye nkumva ari ubumenyi ufite undi muntu yabyumva kumva ari n'ubujije ya urumva ko balance badimo hagati ariko bya bindi byanjye nta kizambuza kubibwira abantu ababinenga n'abishima bazabo ubwabo bazitoranya nkabashobora guhindura ino bavuga ati kiba kivuze neza ariko nta makuru ahagije bagishatseho ya nicyo kintu numva giye gukora inshuti zanjye bafana banjye bakunze ibihugu cy'u Rwanda ndetse n'abaturanyi mwese mwese mugira ibihe byiza muzambona kuri Fonda TV ariko abari hano kuri GB Rwanda mukore subscribe hanyuma mukore comments na share ya ariko Instagram yawe Instagram ni pick the sound nicyo kimwe na Twitter yanjye ni pick the sound ya YouTube niyo iyo ariko turi kwiga uburyo twanakora application yacu app apo yo kugira ngo dukore ibintu byacu. Ubwo urumva rero abantu benshi bakeneye amakuru y'umwihariko ibintu byinshi batigeze babona murabisanga kuri Fonda TV. Uhereye kuwa gatatu ye. Ni ibintu bya Illuminati n'ibiki byose isi yacu mu bumbe planet dutuyemo whatever everything ibinyamateka n'amakuru in live. Turabakunda cyane cyane rero mugira ibihe byiza GB Rwanda namwe Big Man. Kamushimire. Yeah. Okay, murakaza neza.